data uri mwiza kandi urakwiriye, izina ryawe rihabwa icyubahiro kuko twongeye kubona umwanya utatanzwe n'umwanya twongere kugirirwa ubuntu bwinshi bugeretse ku bundi data. Duciye bugufi kuko tubonye akanya kumugisha n'akanya wongeye kuturemera kugira ngo tukishimiremo. Uyu ni umunsi benshi bifuje ntibawubone, uyu ni umunsi w'igitangaza ku buzima bwacu. Iki ni igitondo kibaye hari ubwa mbere kandi igitondo kitazongera kugaruka. Data, suko twakoze ibyo gukiranuka, suko twakoze imirimo myiza ngo none uyu munsi tube turi mu nyungu z'ibyo twakoze, ahubwo n'ubuntu bwawe n'urukundo rwawe n'imbabazi zawe no kugira neza kwawe. Data, turabigushimiye kuko uri umubyeyi, izina ryawe rihabwa icyubahiro. Ducishijwe bugufi munsi yo kubaho kwawe data, abahungu n'abakobwa bawe abo waremye kugira ngo babe ibikoresho ukoresha. Data, uhabwa icyubahiro, tuguha icyubahiro muri iki gitondo kuko twabonye kugira neza kwawe. Ducishijwe bugufi tuvuga imirimo ikomeye iyo twabonesheje amaso, duciye bugufi tuvuga imirimo ikomeye ku ntambara turwaniriye ibyo twari turiho turebesha amaso. Intambara twabonye ubwacu zarimo zisibisikana kuri ubuzima bwacu, ku miryango yacu, mu kazi kacu, mu byo dukora buri munsi. Ariko data, ibyo byose twabonesheje amaso wabirwanishije gukiranuka kwawe kandi uratsinda kuko ntabwo ujya utsindwa n'umunsi wa rimwe. Uhabwa icyubahiro, turagushima data. Iki gitondo kidasanzwe niko kibayeho muri ubu buzima kitarigeze kubaho. Data, turagushimye kuko twabonye intambwe zose twateye waraduhereje ukuboko, udufata ukuboko uratwakira, hanyuma turakomeza. Niyo mpamvu dufite amashimwe kandi amashimwe atari make, tuvuga imirimo ikomeye iyo wadukoreye. Benshi muri twe bararwaye bahura n'ibikomeye, ariko wabarwaniye intambara. Izo ntambara zose warazitsinze kuko warabakijije, kuko shitani yashaka kubahitanira ubuzima, ariko warahabaye. Uhabwa icyubahiro, nubwo hari abagiye ariko hari abo warinze. Mu isi kugenda ntibiriho, mu isi kugenda ni ngombwa kuko hari ukuruhuka imiruho n'imihati, kandi irembo abantu banyuramo ni irembo ry'urupfu. Data, turagushimira kubwo abagiye, washimye kubagenda. Hari benshi rero barwaye barakira, uhabwa icyubahiro. Uyu munsi dufite amashimwe kuko turiho data. Hari benshi bahuye n'ibikomeye, hari benshi babuze amahoro yo mu mutima, hari benshi bafite byinshi bahangana nabyo mu miryango yabo, babura amahoro mu kazi, baca mu bihe bikomeye. Data, mu buzima bwa buri munsi, kubaho, kurya, kugenda, kuryama, kwiyorosa ndetse no kwambara bibabera ubuzima bukomeye, ariko wahagararanye nabo muri uru rugendo. Izina ryawe rihabwa icyubahiro data. Ibyo duciyemo bikomeye nta wundi waduhagazeho, ni wowe wenyine waduhagazeho. Izina ryawe rihabwa icyubahiro. Data, ikidukomeza muri iyi minsi nta kindi nuko twamenye neza ko aho tujya ari heza. Nta bibazo, nta matiku, nta ntambara, nta nzangano, nta mashyari abantu bagira, nta bupfubyi, nta bupfakazi, nta na kimwe kiriyo cyabuza umuntu kunezererwa. Data, abacu bari muri twe barwaye ubakize kuko ari wenyine ubasha gukiza abarwaye. Rimwe na rimwe abantu baragerageza bikanga, ariko data ndabizi ko wabishobora. Ndasenze kugira ngo bakize, kandi ndasabye nizeye ko turi buhabwe. Data Nyiringabo, ababuze amahoro bari muri twe, nta wundi wabaremera amahoro, nta wundi wabaha ibyishimo. Ndakwinyize kugira ngo ubahe ibyishimo. Urakoze kuri umubyeyi, urakoze kumva gusenga kwacu. Hari abari mu nzu y'imbohe bakeneye kugirirwa neza nawe, ubagire neza, ubasure, ubaganirize mu nzu y'imbohe, kandi ubuntu bwawe, imbabazi zawe, kugira neza kwawe kube kuri bo mu gihe imitima yabo yemeye. Kandi data, ndabizi ko ibyo bishoboye. Izina ryawe rihabwa icyubahiro.
rinyerera. Data, ndabizi neza ko udufashe ukuboko, kandi ndabizi neza ko nta kimwe tuzaba, kuko ibiduhiga byo ni byinshi, ariko duhagazeho. Ndabizi neza ko ubishoboye. Shyirwe hejuru ya byose, kuko uri umwami. Data, iki gitondo n'undi munsi hari benshi bakiri umugisha w'abana. Ukomeze Data kubana nabo, banabera umugisha, kandi ababyeyi bose ubahe kwakira amashimwe, bifatanye n'isi yose gushima. Data, tuzirikana n'abandi babuze urubyaro ariko bizeraga kubyara, ariko nta wundi utanga urubyaro. Twamenye neza ko ari wowe ubasha gutanga urubyaro. Urakoze Kristo, kuko uri igitangaza. Data, abari kwirukanka muri bizinesi ntibikunde, nta wundi n'umwe bizigiye, nta wundi n'umwe biringiye, niwe bashigikira, kandi niwe bageza ku rundi rwego. Data, imfubyi n'abapfakazi batagira ubavugira hanze aha, bavuga ntiryumvikane, ubasha kubavugira bakabumva. Data nyir'ingabo, nyir'impuhwe, abagabura ibyawe, abagabura ijambo ryawe, abagabura ijambo ryawe, ubagirire neza, kugira ngo imitima yabo yumve icyo bariho barakora, batabiheshwa n'inyungu z'ibyo bakurikiranye. Urakoze Kristo, icyubahiro kibi cyawe, kandi nzi neza ko ibyo bishobora, kandi nta kindi kiduhesha kwinjira muri ibyo bihe by'umunezero n'umudendezo usibye kuba tugufite, kandi tuzi neza ko ari wowe ubikora. Icyubahiro kibi cyawe, kandi ushyirwe hejuru ya byose. Reka rero uyu munsi umuntu wese abona ineza yawe, kandi reka uyu munsi umuntu wese yumva ijwi ryawe rihumuriza. Reka uyu munsi umuntu wese ari wowe wenyine arambirizaho. Reka uyu munsi umuntu wese ari wowe abonamo ibyishimo. Reka uyu munsi umuntu wese ari wowe abona amahoro muri wowe. Reka uyu munsi umuntu wese yumve umutima waguwe neza, kuko agufite. Urakoze kugize neza, kandi urakoze kubikoze. Icyubahiro kibi cyawe, kandi kurinda kose no gukora kose kuze kugaragarira mu rukundo n'imbabazi utugirira. Izina ryawe rishirwe hejuru. Natwe ubwacu twatura tukavuga, isi ikatwumva. Udushishemo ibyakiza isi, utunyuzemo ibyagirira benshi umumaro kuruta ibyacu ubwacu. Amatsiko menshi urakoze Kristo, urakoze ko wemeye gusenga kwacu, kandi urakoze kudutegeye amatwi. Iki gitondo kidasanzwe, iki gitondo cy'umugisha. Ndabizi neza ko umuntu wese aho ari yamaze kumva umunezero n'ibyishimo utanga muri we, kandi nzi neza ko ikimuha kugubwa neza nta kindi, ahubwo ari uko yemera. Kandi nawe ndabizi ko impuhwe zawe n'imbabazi zawe buri wese umutegera ugutwi. Reka byose tubisabye twizere, kandi kwizera kwacu ari impamo. Kandi iyo tuvuze ngo ni impamo, nuko dufite kwizera, kuko umukiranutsi nta kindi kizamubeshaho, azabeshwaho no kwizera. Urakoze Kristo, urakoze Kristo, urakoze Kristo. Byose tubisabye twizeye mu izina rya Yesu Kristo. Amen.